mutabara mu buryo bukomeye kugeza wifitiye Fani nacitse intege kuko abagurera ruruhure iyi ni tatizo ya Doniye makanahuri byaransonze mboraho mera nk'umubwira ijambo iri mu ruriro uburaje utsinda gukunda uwo mwanya nafashe You're welcome, baby. Usanza kuna baby none se turabonana gute se ndagupanga mu rugo cyangwa turebana naje kwiba cyangwa bavuye kwiba ariko uyu mutwe wanjye ko umeze naho nta bwenge ugira kandi nzi ko buri iki cyawe ko samo ni Mbega wamukuye shani Imana yamuhaye Imana igira neza murakwiranye sha ndamukunda cyane kandi nanjye ndabizi neza ko nkunda cyane ariko njyewe sindi icyo Imana nziza oya ntacyo nta kintu Imana yakoze iza ahubwo nuko ari igihe cyo turajya Mana warakoze ku mafani arankunda nanjye ndamukunda turakundana uzatwubakire turinde imitego mu Satani dutega tuzasazana Fari n'umukobwa mwiza ubereye Rwanda Fari n'umukobwa mwiza ubereye Max n'abanyarwanda Fani warakoze kuza mu buzima bwanjye I really love you. I love you so much. So much. Max Merci sweetheart. Yeah. Hakusho kuvuga naramutse kandi turi mu masaha sita uswende gusoma ijambo ry'Imana. Hagati aho my lovely husband mbabariye kuba muvuze mu izina mba numva nyine akazina kawe kangendekeye neza. Abizi ntabwo wansuzugura sheri. Oya ntabwo nagusuzugura kuko mvuze Maximo ko nyine numva nshanye mbe kuvuga akazina kawe mva nyine nshaka kubivuga. Ese uvuga sheri ko watinze kubyuka. Nabura utinze kubyuka nuko ndi gusoma ijambo ry'Imana kandi nabyutse nitera makeup nziko nguraza kundeba ikintu gisekeje show ibaswe niteye makeup ngambara imyenda yo kurarana ngo umugabo wanjye naza kundeba ndahita mbyuka ntekera mu kandi kenda nyine mitenza kwinyorohera. Mbega wowe nese ko nashaka ko twahura tukaganira nubwo ntabwo nari kuza mu rugo sheri. Sho ndabyumva ariko ndabisho nise dufitanye gahunda. Yego mfana nasomye biriya ngumana imyenda yo kurarana
Until to make up. Wow, I love you. I love you too, honey. Baby, none se turabona na gutse ndagupanga mu rugo cyangwa tureba duhurira. Asho, gondo dufitanye soyizi ugiye kwirengagiza. Ya, niziko turi buhure twareba ahantu twicara tugasangira, baby. I remember it. Okay, it's okay. Gusa agatawe nyine sho, isi ukuna imitsi za karaburo konyine ku munwa. Nsigaje cyangwa ndahise bikunda. Chérie, byose ndabikunda ukuri muri naturel ndabikunda. Ako wasiga kose abo cyane tu akamavuta arakubera baby. Okay, thank you. Welcome baby. Tomorrow. Shamax. Kabukunda. Mani zamfasha n'uzankoze isombera umugabo. Bihe byose. Mani, ngusaba imbaraga zawe. Ngusaba buri kimwe. Twinyenze Max zambera umugabo. Ako kwini nako mawuja uzi ko nkanze gusa umuceri wahiye igikoma nacyo cyahiye ibishyimbo nabyo birakaranze bimeze neza agasosi kahiye tomati zakoze lakini hamuna chumvi muku ka chumvi ka kidogo ako wataye umutwe senga wisi mutwe ndawufite waje gusinzira hano ntabwo ngomba kwisubiraho ntabwo nzongera gusinzirira ahangaha ngomba kwisubiraho nzanegereza bwire mbone kujya gusinzira yakuzana umuntu lakini bora unanipatia 500 hii 500 chumvi na uza 200 bora unanipatia 500 barakugarurira genda sawa nzaleka karatuja tubahira munsi Muri reka nkubwire nakubeshye none sirabahenda nari igenje inshuro imwe ebyiri eshatu umuntu aburara nta ibintu nakomeza kubyihanganira nakubeshye byakomeje kugorana oya buretse iriya karisa ntishobora kuba ari cyashya wari usanzwe yize hano muri karitsera iriya karisa uzi ko ifite amafaranga bashobora kuba bayitumye guhaha reka tuyigogere ivuyeyo tuyambura ibyo baba bayigize byaba ari fresh kandi afite amafaranga urabibonye neza se arayagira ndabizi neza yuko afite amafaranga kandi aribwo tumubonye mwa wengera nitsanzwe muzi zariye rero ubwo ngo nimba uko bimeze ntaducike sirabahenda rero dore yakarya siragarutse urumva ubwa mbere nabo yigira ibintu by'ubwoba bakadufata ubu ngubu ndi tayari uri tayari tukamugende tumwambura amafaranga arayafite we mujura shima mapa we marishi ngo turabajura ngo ikigoryi gusa Welcome, Sherry. Fanny. Karame. Nyamubwira ikintu cyatumye nguhamagara hano. Nashaka kukureba byonyine.
ubu niyo wakwigendera ndumva umutima wanjye uruhutse. Agushiri ntukamere gutyo nawe. Umutezi Gutyo nyine. sinari gukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye cyane. Umeze neza ariko. Yego umeze neza. Shokora oyaga akubeshye rero. Anyway, hagitaho nyine wambaye neza. Nawe ari uko shiri nawe nuko we naguhobeye numva cyagiye mva gufata naguhobeye numva. So, ufite umugabo uri smart kwezi. Ntabwo bita umugore mfite. Kibasumba. So, mukanera isoni nawe. Oya se. Abantu buriya ni abajura bari baje kwiba cyangwa bari bavuye kwiba, ariko uyu mutwe wanjye uko umeze naho nta bwenge ugira kandi nzi ko buri hii kichwa wiko samu na akili. Kichwa wale ni wamwizi au si wamwizi? Sema kichwa yangu, sema ni wamwizi au si wamwizi? So wabaye iki kuri kwivugisha? Uranganza kuri kwimana yagize ngo nizanya bingize ibyutse. Wanye se habanyabingi? Oya navugaga zaze ndizangaha. Ako warasaza wagicucu. Ntago nasaze. Jewe ari amadayimoni ngiye nagize ngo niyo ajana n'umunsi ruhande. Kamata cumbi. Ngese ndateka. Ako niho wabinumye. Garurira. Kamata ni kurudishira. Wow, sheri icyo akora akamubwiza ukuri. Uyu munsi niyo ntaryo. Birahagije. Tumva ameze neza. Igisubizo mpaye kiranejeje. Agushira nawe ntugashyira muri kabiri cyane. Happy. Nukuri. Iyo nkureba imbere yanjye ni indyo yuzuye ibirimo. Nafashiri kwiseraho. Ndetse nukanzitse ngo kabye. Ubereye umutima wa Max. Ubereye urugo rwa Max. My love family. I love you so much. Love you too. Thank you. Cyakora reka nkubwire. Urabona hashize igihe kinini dukundana. Kandi birahagije. Igihe kigeze ngo imiryango tubone kandi wabyemeye. Sheri mama azagukunda. None ukuntu ambwira ngo ntabwo wanyemere. None nakubona. Iyo mweretse ifoto arabasi bibaho. Uyu marayika azaza muri uru rugo rwacu. Uyu marayika azaza ryari mu rugo rwacu. Yashiri n'indakabye. Oya nuko yishimye. Shaza gutumira. Ego sho. Kuba ngufite byonyine birahagije no mugisha none yampaye. Ni ngewe waronse bikomeye cyane. Thank you. Ebe umugore mwiza. Rero igihe kirageze ngo nkwerekane sheri wanjye. Igihe kirageze pe. Nzi ni by'agaciro kugira umugabo mwiza nkawe. Sou vange. Bikaze iki? Ntacyo. Numva buri mwanya ukoraho.
Shaka kuco. Ye kwica urugi rwa mabuja sha. Mabuja ko watinze. Kabiri kanga nkumunyesha igende butahire. Oya. Gusa ngiye mba mangayikishwe n'abarabajura. Barabajura mba numva bakugira nabi utamenye. Kumva uhangayikishwe n'amafaranga yawe nkurimo na uhangayikishwe nanjye. Oya. Agaruko ndashaka kuvuga. Umangayikishije ariko n'amafaranga nayo mbanyashaka. Bose ugiye nayabonye urumva nazabaho gute. Gusa lakini ntagaruko nari nshatse kuvuga. Akoze ibiki gihe. Bwana wari wapendeje. Ulipendeza kabisa. Vana ibyango ntago bikureba. Nigendere. Aya. Mary boss. Nyash. Mama yake. Lakini bwana wako kama anakupiga hivi na hivi. Chama ushakikira narenze. Ibyishimo se none wabakira. Shazihoreshe. Byagenze bite se? Umva. Kwi. Mubwiye ibintu bibayeho aka kanya wakumva ari telefoni Kagira inkozi. Vigwa na boyfriend wanjye. Wanje mbwiraga. Wawe iki? No. Kuseka utumisha ngiye. Ngaho se mbwira numve umva winyicisha amatsiko mbwira ariko wowe. Wakwizera kambwiye ko tugiye kuyirute kuko umva kanyigibita. Aka kanya. Sinjuza rotatu. Tubanye maze hagashya. Ariko fano yansetse. Kandi wumve ko Imana yari yarabimbwiye ngira ngo nibenye abantu bose. Ariko mana yanjye umva nawe mfite amatsiko yo kumubona. Uyirira ugutekereza bogari. Raba nawe. Sho winkura mu mwuka ahubwo njye ngiye ndogagira amazi buri dushe kuko ibyinshi mwageze umusiteresa. Ndogo se nawe uri hariya. Genda umubwire. Ndogo iyo nayogeraho. Genda. Tiffany ngiye kwambara impeta. Mana nukurukira neza. Tugakebuke. Sirabahenda rero. Dore habonetse amafaranga 1000. Gusa iki 1000 kiratumarira iki? 1000. Ntugakinisha uri muri ateta. Amandazi n'ibishyimbo kwa mama. Farida. Barita babita. Si urumva byavamo. Biraryoha mwana. Basi turahaga. Turahaga. Haga amandazi yaduhaza mu 1000. Aho gutekereza ikindi kintu cyunguka cyava muri kino 1000. Muri ateta kandi. Dore ira telefone uramukobwa wamubonye ira telefone ni gucike ni smartphone kandi yavamo amafaranga ahagije rahira ahubwo gira ko gafite inyashimwe ibyo bivemo mani ibintu bya nyasha gira kujya telefone ahubwo dore arahageze afite inyashi so ubundi ko tutari giye uhoro wohereza mbere Ese Marish ndazana telefone yanyu cyangwa nagasaka mbizana kigori gusa bigenze bite Shinga yanga haguruka niba hacyo bakwigira mushinga yanga Messi hano
muri zino karitsiye ntabwo bagendana kuri telefone gutyo mu muhanda. Hano barayigushikuzaho kugize amahirwe nta kintu utwaye. Shaka wihangane. Ya nawe urakoze. Shaba Imana ishimwe. Ngaho rero ugenda uve mu rugo dore hano ntabwo ari heza, sibyo? Kandi wongeye kujyana telefone no kuyivugira, sibyo? Njyewe nitwa Max. Nanjye nitwa Queen. Ya. Utuye hano. Njyewe ntuye hano hafi ntajya ndimo ndamanuka ntuye hano hepfo. Mama nimero bazagushimira. It's okay. Ni Max. Wallahi. Hii kazi ya bie sana, hii kazi ya vrai kabisa. Chakula iko, maji iko, chakula kiko, lakini nakosa kitu kimoja. Nakosa mtoto wa kutoa. Wewe peke tu. Lakini vingine niko navyo. Mtoto wa kutoa. Dogo. Pereza? Usoko ni bari bamwibye. Usoko ni bari bamwibye. Ndi mwiringa uravuga ngo tuzani na biloko ya kitoko, biloko ya bie. Sasa wakongera bakavuga ngo zalakawana na ekotite. Izicyo bisobanuye? Bisobanuye ngo mabujure mwiza. Urasa neza nk'ibito. Uri icyucyo uteye neza. None kumabuje. Musiko nanjye navukiye amezi 9 ntabwo nigeze mvukira amezi 5. Ubundi urwaye mu mutwe. Ndakubwira ko Queen bamwibye ukambwira ibintu bidahora. Urwaye mu mutwe. Ayabwa muri ibyo byo wanjeje ugenda ujya kwigira ubyugira. Uri kunyumva neza? Ntukamenyere wowe. Ntukamenyere singana nawe. Nagwaye akazi ntabwo wowe wakampaye. Uri kunyumva? Reka tujye kureba Queen basi dukubite bya bisambu. Ndabona uri kurushyi neza nk'urwa jet. Haguruka sanya n'uvuye muri background. Cyakoze ko tujye kubakubita bari abajura rwose. Ka tujye kubakubita. Kuko urushyire ku we Imana ishimwe ko buri amahoro pe. Buri amahoro nayo ntahangayitse. Shana cyo nabaye ariko barabajora ntabwo bari baswiba pe. Usko yangeze imbere akabaza mugenzi we ngo byose abinyake. Ye? Akusundi barabajora bugira ubwenge buzima. Amen. Ariko nabaye no muhungu. Nikuse hasi umuhungu aza kunabara. Yangoze n'umuturaje. Kagira nkuru n'umuntu wakuze bara. Ubwo rero nawe uraje ugiye mu rukundo. Rwanyuzuye. Kamukunzi. Yego mwana. Uzo muhungu ni mwiza, afite umutima wo gufasha neza ni nka Sharukani. Sha iryo ni irindagira ry'ibitekerezo rero wa mwana we. Ibyo bintu bishoyemo ntabwo uzabishobora. Wow. Okay, so you got to crème chaud. That's it. Dukumva chérie. Biteze. Imjiza. Imeze neza. I love you. Love you too. Oh, thank you. You're welcome. Aya none na message nakwandikiye sinzi niba wayibonye. Nesho, message nayibonye umbwira yuko ushaka ko tujyana iwanyu ukajya kunyereka ababyeyi. Ariko mama rero mama yari yakuntumyeho.
Hello? Yes, hello. Bite? Byiza. Kunze neza? Ndashima Imana, mwebwe? Natwe turashima Imana. Byiza. Wamenye? Oya, narebye kubaza ahubwo muri bande kuzabamenye. Ni Queen. Queen we. Umwe wafashije kare. Bite se mugeze mu rugo? Ngeze mu rugo ndavuga akanguhamagara. Urakoze byinshi. Wakoze uri umwana mwiza. Oya, ntabirenze kandi bisanzwe. None se harya witwa Max? Yego, nitwa Max. Ni ugushaka umwanya tukabonana tukibwirana neza. Ubu nta kibazo. Atuye inaha? Okay. Sawa, urakoze. Sawa, urakoze gushima. Sawa, umunsi mwiza. Nawe. Nawe nanjye Imana ntabwo yanyibagiwe. Gahekejwe. Naje kuvugana na wa musore bamusharukanye. Kagira inkuru rero umuntu kwiba. Afite ijwi. Ntabwo wabyumva. Uzavuga gute? Ni sharukani nyine. Mbonye nasaze pe. Mwana wawe narumiwe bizagutera icyaka ibyo bintu bihaye pe. Shandeka. Abwo reka tugire tubonane. Aha, numva bituruse. Mwegira hirya rero bumbwiriza nkuru neza. Queen. Ngobare bakwibye. Reka. Ntabwo warasaze. Reba ibyo bishaka ukuntu ubizanye bikanahanaguye. Kandi ufite ikibazo mu mutwe. Kintu rero nta kibazo kirimo. Mahabuje urumva. Nahangayitse ko bakwibye rwose. Reka, ntabwo banyibye. Cyakora cyo barabajura. N'abagome. Barabajura n'abagome n'abatindi bagira umutima mubi. Bakwiba n'umuntu uvuye gutanyina. Sasa ona hapa hii nani ikwamo buyi. Hii ni buyi ilikuwa naenda mwangisha. Buyi hii ni chai. Lakini hatuna mandazi, hatuna chapati. Nataka makuta pesa ya kwenda kuuza chapati na mandazi. Mwenye atakunywa chai atakamata mandazi. Mwenye atakamata buyi atakamata chapati. Leta makuta niende wedemu. Fanya mbio. Inka noneho dusigaye dusurwa n'abahanzi. Ntabwo ndi umuhanzi. Ko mbona ugenda na gitari se? Ntabwo ndi umuhanzi ahubwo nshurangira abahanzi. Nanjye ndi umuhanzi rero. Hari indirimbo nahimbye maze nanditse urumva ivuga ngo Satani wanuriwe, Satani wamukatsiwe, tuvana izono ry'imbere ndagaswingiye turatashye. Anje kureba fani arimo se? Aya fani nawe urimo. Gusa inyota iranyishe kiwina ni uma. Ko n'amafaranga nagendanye se? Cyangwa nyine nakunda umuntu w'umuhanzi ucurangira abahanzi ni gute n'amafaranga ugendana? Shana amafaranga nagendanye bwo. Ubwo nakunda fani nawe urimo. Uretse. Kana kibazo zimushakira fanta. Yes.
aha ni sawa naho ubundi fana arimo hariya muri salo yicaye muri salo ameze neza sawa nareba nta kibazo boss yes boss wanjye yes yatsindiye kabisa saka kanega niko kataka mabuja se ko mabuja namenye akunda abasitari ayo mpamvu ugomba gukora indirimbo zanjye yenda nazamucaho nkamurenga eka kanega Karibu. Baby, sit ariko kazi kazakwica nawe Nakazanise. Ubase bisoma Soma mzee. Thank you. I see you, baby. Show kumsanga nawe. Si byo mu rugo sinakibazo. Bitese. Kubyiza. Si imibare uzayiva muri yaje. Shobora ndakonye nzingika yanjye nandikagamo none. Ça va. Ça va mzee. You are so beautiful, baby. Thank you. Nise shukuri na gitari. Uko ndavana nyo muri practice sheri. Ingo? Yes. Wow. Repetition, yeah. Nise Shamana, kubenye uri kunshanga. Ndakwishimiye sheri, ndakwishimiye wayikiza mbega. Ingo. Cyane sheri. Thank you. Are you welcome? Ako nende kubona usa neza show. Sure. Hari izuba ryinshi sheri. Akusishubu hari izuba. Bikomeye. Izuba nawe nariyo. Mutwaba watutubikanye. Abo wabyumva wari uri mu rugo. Umeze utese? Tumeze neza. Asa neza sheri. Asa neza. Thank you. You're so beautiful. Nise show. Yeah. Muzanire icyo kunywa. Izuba nzanira amazi. Aho simbona ari kunywa. Birashoboka ndi kumera mu gicuku. Ngiye nzanira amazi na. Kandi muzanire amazi sibyo? Sawa nzanira amazi. Yeah. Oh, my love. Sure. Yes. Oh, you see. Muzanire amazi make cyane. Thank you. Cyari rushiri kamubwire. Urabizi ntabwo ndi butinde. Sibyo? Nagiraga ngo tuvuge urakoze cyane. Kandi umutima kizawe. Mbara mubwire. Ndashaka tuvuge kuri ya gahunda. Nuko nabikubwiye babona ndi kwihuta kamubwire. Ndashaka ngo dufatane n'umunsi. Tuzajya mu rugo nkakwereka ababyeyi akubona my future wife. Singisheri hanyuma nawe twapanga tuzajya kuri ababyeyi ariko ntuzabanza kaza mu rugo siko kwemeza. Nta kibazo ahubwo se wumvaga wenda twazagiye nka ryari? Cyagiye bitewe n'umwanya wawe. Biraterwa n'umwanya wawe ufite akazi kenshi wambwira umunsi wumva. Besho wembwira nta kibazo. Nko ku gatanu cy'umwaka gitaha. Usho nawe kujya kubera umuzi njye numva twazagenda ejo. Si ejo kuko ejo mfite umuhanzi ngomba gucurangira. Sishuko kwa gatanu ari kera. Sheri hangana nanjye mu rugo barakumbaza amereye nabi sibyo ndakwinginze sheri urabizi nshaka murikana mu muryango famille yanjye kubone sheri sibyo hangana kwa gatanu ari kera. Nkisho urabizi ko nta kintu kimwe nakwanze ndagukunda cyane. Thank you. Nakoze cyane.
Subizwe mu gukunda. Ndabizi shiri kene ndagukunda. Okay. Nta kibazo. Mfite amahirwe yo gufite impuza ikisubu nabivuga gute. Nshaka kubona amabukwe na data bukwe. Kimaze iyo mberetse ku mafoto baravuga ngo ntabwo ngo bishoboka ngo ntabwo ngo wanyemera. Ndashaka kubatungura. Shiri bakabona famille yose ikabona uburyo mfite umugore mwiza. Uburyo mfite marayika. Shushu nanjye kuba ngo ufite n'umugisha kandi naraheri umugabo mwiza w'agaciro w'igitangaza. Thank you baby. Welcome. Yeah, rero ngiye kugenda. Ntibishoboka. Bose ugiye kugenda utanancurangiye. Urabishaka? Siko mbikumbuye. Sure. Datari. Icyo nakwimakira kameneka. Wow. Burya nkubona umunsi wa mbere nabaye nk'umubonekewe nahise numurwa mu buryo bukomeye ubwiza wifitiye Fani nacitse intege kuko abagurera ruruhure bose bakaza bakanahuri byaransonze mbora umera ngo mubwire ijambo iri mu ruriro uburaje utinda gukunda uwo mwanya nafashe icyemezo cyo kukwimariramo no kugukunda kugeza ku ndunduro erega ni wowe usanze akunda kugeza ku ndunduro umutima wanjye uzahora uri uwa mbere kugeza ku ndunduro Fani wiyamubabaye yamunezerewe ngariye uwe nzagukunda kugeza ku ndunduro Fani wanjye wampaye agaciro urukundo rucira inzira ngari nyuramo nemye mu ntambwe z'umunezero wow nk'umunyabufindo sinzi uko ubigenza ngo nishime niyo mpamvu tuzahora duteranye n'urukundo iyo ijwi rirenga reka mbivuge ubugira kenshi Fani nta n'umwe uteze kugusimbura mu bwenge bwanjye ubw'ibyo byose nafashe icyemezo cyo kukwimariramo no kugukunda kugeza ku ndunduro erega ni wowe Thank you. You're welcome baby. Siko ndirimbe ndakurira. Oya shiri sorry ndabizi ndagukunda kandi koko wampaye agaciro gakomeye mu buzima bwanjye hanyuma akagurisha mu nshuti y'umuryango ibyo shari ndagusondetse nakandi ncurangishirika ndi kwihuta tugiye gukora agapractice ka nyuma hanyuma gukoresha bafite gucuranga ndishimye kandi kuba ngo ufite amazina bwanjye n'umugisha bizarota tubanye pe shiri utuma nanjye ngira emotion ndagukunda cyane ndagukunda shiri kandi warakoze ko nkunda kandi cyane ngiye kugenda rero sibyo nzagucurangira n'utundi elle court la maladie d'amour dans les cœurs des enfants de 7 à 77 ans. Shiri byinshi baby byinshi ya uwo gahunda dushyize kwa gatanu sibyo ya amerekeza cyangwa cyakora tumaraze kumeze aya reka ngende ubangize no mibare sibyo ngize no mibare abo umuntu n'umukobwa hariya ntabwo yoroshye yabanje kunkanga ndabwo sikara umwana mwiza ariko nabonye nari ibirye mbona siko meze meze utashiriye sibyo
uragiye koko ndagiye kanyihutire tuzabonana ntabwo wagenda shashiri bakwiyanga shiri ngende muri wa mushi utazagira nibwo shiri ni vuba cyane tukabona ese mwari bigenda sure cyane ko muri kizi ndazi Ana? Max, bite? Wahageze? Zamukaho gatoya. Aho ngaho haruguru. Nakubonye. Naha nicaye. Sawa. Seriveri. Nzanira fanta. N'akarahuri. kwicishe hano Ani wankunda. Ese wankubeye. nawe Sawa. ese myinshi Iminsi myinshi kabisa. nagutingije Sha wari watinze mu gahoro. Ariko nta kibazo. sorry Nta kibazo. Ese nta kintu uri kumwe? banzanira amazi Amazi? Nawe feel free nta kibazo. Oya nta kibazo ndanywa amazi cyangwa tuvuga nta kibazo barayazana nta kibazo barayazana Ari umeze neza se? shana rimeze neza nta kibazo Shani nifuje ko nyine twabonana tumenyana birenzeho. naje rero Kuri uwo munsi duhurira Max naragukunze ndabona umwana mwiza. none se Queen wankunze uruhe rukundo Urukundo nyine rwa nyarwo kuko twarahuye bwa mbere ndakwishimiye. Sure. samba ramubwire Queen mfite fiance kandi dufite n'ubukwe ntabwo rero namwimukira kandi ntabwo namuca inyuma pe ni ukuri dufite n'ubukwe. Oya Max ndagwa binkora mba nafashe umwanya wanjye naje shaka mbamubwire ntabwo nayimukira umukunzi wanjye ahubwo reka ngende wakoze nyebira byabaye byarahuriranye ko gutabara ntabwo iby'urukundo byagenda kandi ntabwo namwimukira ntabwo namucenya ahubwo ukamubwira reka ngende sibyo mba Queen reka ngende pe Max nago ugenda umwanya mutoya oya ahubwo reka mubwire reka ngende tuzavugana wenda ariko ntabwo bishoboka ihangane Queen ihangane ndagiye mfite umukunzi mfite fiance kandi ndamukunda ntabwo namubangika Queen je suis désolé ibintu byambaho Max ngomba kumutsindira n'umuntu yapfa ntabwo bibaho. Max amaraso ndamena ku bwawe kugira ngo nkubone umuntu azapfa. Sweetheart nkunda indoro yawe nkunda inseko yawe ufite amaso meza shiri iyo ndi kumwe nawe mba ndi mu ijoro rito cyane cyane iyo ndi mu gituza cyawe
Yego. Wow. Umbwira akantu. Naguhaye ikibanza kitavogerwa mu mutima wanjye, ngwino uture kandi utuze, maze Imana izafasha urukundo rwacu, ababisha bacu bamware bakorwe n'isoni, nibabona tubana dutarama tubyara, bareke bihorere, bareke bihorere. Penzi wangu, love you more. Sure. Kimba numva tutarekurana, kimba numva tutatandukana. Uzanajya kumva mshinje mva. Ubukwe bwacu buratinze kugira ngo ubone hafi yanjye. Shasho. Ndambiwe guruza kuntura ugataha nkagusura ngataha. Sinzi impamvu ndi kumwe nawe, numva ndi mu ijoro rito cyane. Tuvuga no kuri cyangwa rwa gutweka kwikekesha. Oh, chérie. Kirame. Abizi ko ngukunda. Ndabizi. Byanyabyo. Byanyabyo. Wanyeretse urukundo rurambuye, nukuri naranyuze pe. Wow, Max. Ufite icyo kibazo? Kwina ubwite. Max. Nakubwiye ko mfite fiancé kandi ni uyu nguyu. Fanny, Uretse gato. Max, wini Max muzirinde. ni nakubwiraga. Wamumbwiyeho ibiki? Ntabwo nakubwiye umuntu twahuye. Uretse, come on. Max, ibyo ntabwo mbyitayeho. Ibi Kwina nakubwiye ko ngiyewe kuba naragutabaye nta kindi kintu kigomba kumuza nawe. Mfite fiancé narabikubwiye, mfite ubukwe. Fiancé uhe? Uyiri umugore wanjye. Hari ikintu ugiye mfite cyo gupangana nawe. Ibyo ntabwo mbyitayeho ngiye Max. Urashaka iki? Urashaka. Fanny, please. Niwe Max nakubwiraga. Uyu ni wa musore wakutabaye cyagiye. Niwe nyine uwo nakubwiraga nakunze. So kuba naragutabaye iby'urukundo. Njye nakunze nyine. Nese nge naragukunze. Ibyo ntabwo mbyitayeho. Ntabwo mbyitayeho. Queen, what do you want? Mana yanjye. Queen, uyu niwe wambwiraga gutabaye wamuzi. Max niwe nakubwiraga. Ntabwo wumva. Max ngeshe rwanje. Ntabwo mbyitayeho. Wa mbere ureba muri telefone hariya. Kumunsi wa mbere warambwiye ngo Max ngufite umusore mwiza w'ubwoba. Wari utwende na ibyo ntabwo mbyitayeho. Queen. Iki kibazo ufite? Queen, njye nakubwiye ko ntakundana nawe. Nakubwiye ntabwo bishoboka, naragutabaye birarangira, unsaba namba ndayiguhereza, urampamagara nkubwira ko bidashoboka mfite fiancé. Murekure. Queen, njye ndakubwiye ngo singukunda, nta nubwo nshobora kugukunda, mfite umukunzi wanjye. Ugomba kunkunda niko bimeze ku ngufu utanahunza ahubwo. Ikize. Uzabibona. Ibiki se nzabona? Uzabibona. Ibiki se nzabona? Wowe wanyereka iki? Mukobwa nuwahe? Sheri please. Urani muri wanjye turabana hano mu nzu. Byagenze gute? Njyumva nkubwire, nayo ndimo ndataha. Nsanga umukobwa abajura bagiye kumwiba. Ndamutabara biranarangira. Arambwira ngo mpereza nimero. Ndamubwira okay nta kibazo ndayimuhereza. Hashize iminsi arampamagara. N'umugore yarampamagaye ngo ageze mu rugo, ndamubwira good, byiza cyane. Arampamagara ngo shaka tuzabonane ngo nshimire. Ndagenda. Musanga nicaye mu kabari. Manze nyumve ndamubwira, aratambwira ngo burya ngo yarankunze. Ndamubwira ati ntabwo nshobora gukundana nawe. Mfite umukunzi nahise mpita no mu kabari.
njye namutaye mu kabari atanigendera nta n'ikintu nafashe nahise muterera aho ngo ngigendera nashireka nkubaza bintangaje ahubwo ntangajwe no kubona aba mu rugo nkubaza ndakunda icyambere ubizi dufitanye ubukwe sibyo yego iwanyu twavuyeyo uvuye kunyereka ababyeyi buri kantu kose kari ku murongo yego ibyo byose birabaye ukuye n'umukobwa uramutabaye muhuriye mu tubari ntunabwiye sheri wawe ntunambwiye ngo byagenze gutya wowe uri umugabo nyabaki tuzabana gute kubera ikintu bigeragezo bigiye kumbaho hoya nubwo utamukunda wari kuza ukambwira nk'umusheri wawe mufitanye difiance wawe umenye ukambwira ngo nagiye mu kabari nkura n'umukobwa bagenda gutya kucyumisha none ubundi tubana bizagenda gute sheri umva nkubwire sheri uretse kugenda ari igihe agira stress numvaga ibyo bintu nta n'impamvu yabyo ubu ngiye nza nko nkwiyemereho ngo nakatiye abakobwa gusa nakatiye ababebi wahita ubona ko wenda no kukwiyemeraho cyangwa n'ibindi nta mwanya mufitiye mu buzima bwanjye ni wowe uri mu rukundo rwanjye ni wowe rukundo rwanjye ni wowe mahoro yanjye ni wowe mugore wanjye nari ko cyo wabimishe I love you Fanny ndagukunda reka ibyo ngibyo sheri please baby come on baby come on nitubana uzamisha ibingano ute nta kintu na kimwe bibaye bwa mbere n'ubwa nyuma numvaga ibi ngibi nta n'impamvu cyane ko nta n'ikintu gikomeye cyari kirimo ariko ntabwo bizongera for sure ntabwo mukunda ntabwo nshobora kumukunda nta n'umwanya namuhaye nta na nimero y'isevize muri telefone yanjye none wamuguharira mukigumanira kubera iki ndagusariye kubera iki aransarira se njye yankura he nta mwanya mufitiye mu buzima bwanjye imishinga tugeze kuri ibintu byose ubu nakongera ubwo niyo byakunda biciye muri iyi nzira nkajyana umuntu uti dore ni muri umuntu wa Fanny ntabwo umuryango babyemera mama warabibonye ukuntu mama gukunda ntabwo bishoboka ahubwo mbabarira udata umutima wanjye uremerera kuri ibyo mbabarira n'ukuri ni wowe nkunda mu buzima bwanjye sheri please I beg you sheri basi mbabarira sheri please wipfukama nta mugabo ujya upfukamira umugore kandi ubise n'ukunda yewe sheri basi ndakubabarira ariko ntuzongere gukora ikosa ryo kumbeshya turabyemeranya sheri nta kintu nzongera kugurisha ibyo nzajya mpura nabyo byose na telefone nitabye nzajya nza nkubwira umubare wazo ntabwo bizongera kandi urakoze cyane urakoze basi ndagusongera ngiye kumukorera ikintu kibi ku buryo Max aba uwanjye n'ubu sindi kubyumva ndamena amaraso Fanny ndamwica undi Max mutsindire nta bindi ntabwo yabinkora ariko ngomba kubikora ndamuhonyora nako ndamwica bye birangire hano kandi nonaha nta bindi uko bigomba kumera si uko ko mabuja bagiye kumwica bapfuye umugabo ko kanze mubwire ko bagiye kumwica asubira nabaho ni koko se nasubira mu cyaro bindangiriyeho reka nza mubwire ko bagiye kumwica
Mawuja. Vinje nsanga Fani yapfuye. Oya. Ndagumbabarira. Uhamagara polisi. Ukabahamagare Max. Sheri wa Fani. Okay. Muhamagare ariko mubwira azazanye na polisi. Nakibazo. Alo. Max wiriwe. Babarira ubanguke uzure bibaye hano. Ndogo yishe Fani. Kandi uzanye na polisi pe ihuti. Ngo? Jengo nishe Fani. Ndogo nishe Fani. Mungu wangu. Hii ni tatizo ya dunia. Sundere kabanza mubaza. Iyo uza kuvuka ku isi ugasanga ari ufite ubwenge gusa. Wari kubigenza gute? Ko batari kumara abantu. Reba kano kafite. Kapure ingure. Mbane nje. Ibi ni biki? Ibi ni biki Ndogo? Kise nabaso twandeke. Kandi ikindi utagira ngo iyo video nayo majwi banzo nyumve. Utagira ngo iyo video nayo majwi biri kuri telefone gusa. Ufite flashing eshanu nawe mu kade nagiye mbishyiro zigiye zitanduka. Icara tuvugane. Icara Ndogo dukumva amafaranga yose ushaka. Ukanabigambira mwumva ngiye. Ndogo mbabarira Ndogo amafaranga yitanga muri polisi. Ndaguha amafaranga Ndogo. Ndaguha amafaranga hehe ni ukene. Ndaguha amafaranga. Ndogo nukuri ndaguha amafaranga. Icara tubivuganeho. Ndaguha icyo ushaka cyose amafaranga icyo ushaka cyose ariko Ndogo mbabarira tubivugane. Ndogo mbabarira. Icyo nshaka yuko nikubwira icyo nshaka. Ugiye ku mafaranga mawe yose yarandimo. Amafaranga yose mawe yarandimo ikindi uri burenzeho. Urarenzeho n'andi mafaranga azatuma mfunga umuntu asinzagira icyo mvuga. Ikindi cya gatatu nshaka nuko kubona wambaye ubusa ubundi nagira. Ndogo oya. Njyewe Ndogo wowe. Nimba utabishaka rero. Ndogo nimba utabishaka mpereza amafaranga yanjye nigende. Urabishaka ntabwo ushaka. Ndogo oya. Kanigendere. Ndogo okay naribi. Sawa kuramo imbabazi. Ndogo ambara ubusa byose ubikuremo byose ubiterere hariya. Mubone wambaye ubusa umena amafaranga y'amabuje arandimo umena andi uri buma zatuma nakira umvuga. Wasimugwa amafaranga gusa ibyo usuka bireka. Ndogo wigenda ngo tubivugane na kibazo. Uramo nyine. Satajya kora ko naenda akavuga neza. Sinza neza ku maso. Ndogo kuramo. Mbona ubwambye ko kose. Amafaranga yose yamereza umuyabuje arandimo umena yawe yandi yo kugira ngo nzagire gutya. Ako kuramo. Manura byose.
neza neza ndimo ndaseka na Bill Gates. Sasha umusenze gusa nakubonye ibyo nashaka byose nabibonye icyo nshaka ari amafaranga yanjye ngera arahanze wayohereje wayishyizeho bavu wakicucu nsanga wayamana nutayamereza video netanyereza kuri polisi kuri ribu David ubireke ndagukora ngendo yubashye mbundi mamise nkwereka kira kigo gibondi cyanto go kibonyemo ibikiko ubundi icyo ubakirangiza kanzi mwereke ubundi nacyo mwereke icyo nyikorera Hano ni kuri polisi musanga mu rugo rero umuntu bari baramwishe mutabara ubayiki